utambwira ngo birangiriye ese mwana mba twari duhora turona ubu dutwanga byose hamwe se 11 10 usanga hori 10 bya buri gihe runaka tuzongera kurya inyama bitewe n'imyanzuro y'inama ya minisitiri by'ububizi irakije ubundi ibi nibyo biryo mpamvu tuba tugomba kurya mu wundi ahubwo Baptiste abambipa azi neza ibintu umuntu aba arimo aho cyaba atambye igitondo cyose acungura arimo kwikarwa mu bipa umva rero musa tuba tugomba gukora ibishoboka turi inyama utambwira ngo birangiriye ese mwana mba twari duhora turona ubu dutwanga byose hamwe se 11 10 usanga hori 10 bya buri gihe runaka tuzongera kurya inyama bitewe n'imyanzuro y'inama ya minisitiri by'ububizi ntabwo kabasubuka ibintu uzazirya igishaka kibe mana uzashaka aho uzirya nyine wagiye ujya kwisevingira ese wari inyama ntoki ujya akantu gato si yanjye ahubwo n'ibizanya nawe umva twebwe tugomba kumana kurya neza mwana sibyo ukora kurya pe sibyo kurya byo nanjye nabishyigikiye tukarya neza haka pana buri munsi mani buri munsi nibyo byiza mani bituma ugira ubuzima bwiza urabona umuntu wambaye ikoti costume rimwe na rimwe bagiye aha nyina ariko ngomba urutero sibyo nk'ubu turi inyama sibyo ubu ngubu urumva udafite ibitekerezo byiza mu mutwe ndumva wangisha inama namugira inama ku muntu rero nawe baze n'ibyo bitekerezo bifite buri munsi mani ubwo ikibazo babikoresha iki ariko nyine bafungura kandi rwatembera kubera ko twari inyama se mani nyine uri uw'ingirakamaro mwana we lockdown irangira ari wowe umuntu utanga ibitekerezo mu nama wandi ukajya ubaha inama nzima nta byo bintu byo gutangira inama ugatangira usinzira utanga ikibazo kijyanye n'ibyo kurya gusa haza karibu ase inyama ngeze ariko ni kubateka inyama bazamenya ko ari abagore iteka inyama yes ubundi abantu bakata ibitunguru abatajya ibwami babeshwa byinshi ko nese nyama y'imbuto baziteka neza ntabwo bakata ibitunguru nese nta bitunguru birimo bize kuba birimo bivuze ngo nibyo wabanza ugakata ubigenza gute nyine ndashaka kujya ngiye nkateka kuko tuzashwana vuba nkajya nkitekera udahari sha yonze iki nanjye ibyo ngibyo nta kintu nagufasha nyine ni gute niyo wembwine mbwira uzajya ugura izo mu isambusa zitogose nyine wembwire nyine urabanza ukabiterwa n'uko ushaka kuziteka nkagwita neza gutya bo ntabwo nabikubwira bakambwira ibisanzwe bisanzwe ari igihe ubanza ukazitogosa zigashya ukaza kugira utari kuzikaranga nyuma uburyo uzikarangamo nabwo uko uzi gukaranga nyine nabyo wabikora wagiye niba ushaka kubwira umuntu ibintu wajya umubwira ubishyize ku mutima nakubwira umusa aho ugeze aha ngaha ni ukugabana nakomeje kuvuga urimo kugera nawe numva mbaze nkubwire bikumva yego kanyisi kaga umva nyine nkubwire inyama tuzire buri munsi byadutwara ngahe kugira tujye kuri lockdown nyine irangiye tuve muri lockdown dusigaje iminsi ingahe itandatu ni itandatu itandatu ni 60 byonyine nyine nawe byibaza ntabwo 60 ufite angahe ibyo ni iby'imbuto nabyo ntabwo amani igihe uri umuntu urya amani ntarya imbuto amani ayafite amafaranga amani biba binambabaza biri seri ariko bibiri ni igishoro ntabwo ari igishoro ni ukuvuga ngo
ikamani mbafite byinshi ngendera uze gukoresha kirida mbafite byinshi ngenderaho ntabwo wazumbwira ngo yere ngo mama warana ngo ubeko gahunda zimeze ntabwo mirongo itandatu yaboneka uri kumva aho ukuntu gahunda zimeze turi inyama no munsi ku itariki 20 z'ukwa karindwi sibyo tuzongera kurya inyama Mutikuze mali ngo umuntu ugira gutya umuntu ushaka kwivuguruza ukabishyira ziri guhumura igitekerezo hano tuziriye ku itariki 21 urumva aseka iminsi 5 21 ko 21 tuzongera kuzirya bitewe n'uko na minisitiri bazicara urumva bakavuga bati ngo mu rugo ni kurambye ukomeje tuzibagirwa ntabwo amafaranga kongera kuboneka n'ubu wanije ibibazo nzikaranga ziri guhumura ibitekerezo wari ufite ubitaye umaze guhaga noneho ibitekerezo biragiye wavuze ko inyama ubundi ifunguro nk'iri ngiri ritagomba kubura mu rugo agada gutega namwe none umaze kumva aho ugejeje ibitekerezo biragiye yashaka bakabagira no karukuko umuntu agira ubundi aba umuntu aturiye busheri yena jana ni kopera sibyo ushatse gushinga business y'ibandi Jean mugani byahereye ako ari guhomba akanyigora wowe ubaho tandi ko majumwe asima nuko ambaza igikoma mana y'amasaha mwana zo kugenda ubyirebere ntazajya mu cyangiri ugenda ugishake nyine uriye inyama ushaka urenzaho igikoma aya ni ugusesa kugira ngo umenye uko byagenze byagenze neza mutacyumwe byaduteranye iyeranje kimwe mana ntabwo ntabwo we ugenda aho utacyumwe se twagisigiye se oya ngere igikoma ntabwo ndikigura sigaye nkondi cyane cyagikomora kimwe uretse cyagikomora kimwe tiene tuba twapanze ntacyo namamana nese tuba twapanze genda abo nijye nyama ndembe igikoma nese turakimena ibyo bintu ntabwo byaba turakimena ibyo bintu twe byaba turakimena ukimwe wowe nujya cyane nakimwe ye nakima urumva navuga ati munsi y'igikoma mutancu urumva yugereze mukoza akakimwe Jefimanje nukamurwe mugo uramati igikoma ariko ubundi ni nakimwe none se mubaza kuki wumva yuko hari abantu babuze n'icyo gikoma urimo gushaka kwinjira nk'aho ikintu giciriritse uri kumva wambaye utugiye uzi gutari bukimwe nje ikintu ngomba kukubwira ngo njye gukora muri none za utarasobanukirwa Jeff nakubwiye ngo sinshobora kurya inyama ngo ndenze igikoma jamais nyine abantu umuryango wacu ibyo bintu ntabwo bihaba uretse imiryango y'iwanyu natwe turayifite numva bamaze mubwire uyu nkoroga uretse mubaze kiramenye utambuza ku minwa nyine kiramenye kamubwire rero shaka ikindi gisubizo kijyanye n'icyo kibazo uri kumbaza nakuma amahoro ugende kwiryamye Seyo wose ibintu ndakwiyama nino koza amahoro andurura so njye wasoje ashaka kabungu njye wasoje mbere